Biteye ubwoba, birababaje ndetse biteye agahinda ku rwego ruri hejuru cyane. Ni amakuru ababaje, ni amakuru ateye ubwoba. Ubwo umubyeyi yasangwaga mu nzu, agasangwa yamaze kuba yashiramo umwuka, dore ko uyu mubyeyi yari atwite inda nkuru kandi inda igeze igihe cyo kuba yavuka. Ese wakibaza ngo ibintu byatangiye bite? Ese niki cyabiteye? Ese byatewe n'iki? Byinshi muri iyi video ni mu kanya, ariko mbere y'uko njya ikivuga banza kuri subscribe ku muntu utarayikoze, ma comment mu bitekerezo by'uko wifuza ko nazajya nkugezaho ibiganiro umunsi ku munsi. Yego, uyu mubyeyi yasanzwe mu nzu. Ubwo uyu mubyeyi yamaraga gusangwa mu nzu, yasanzwe mu nzu yamaze kuba yashiramo umwuka, ariko nyine ibintu byabashije kuba byababaza benshi ndetse bikababaza urimo mwamubonye, ni uko yasanzwe mu nzu yamaze kuba yakitaba Imana kandi yamaze kuba yafatwa no ku ngufu, dore ko ngo abamwishe babanje kuba bamusambanya, bakamugirira nabi, bakamuhohotera, bakamufata ku ngufu ndetse bakamusiga bamushyize igitambaro mu kanwa kugira ngo ataza kugira icyo yavuga cyangwa se ataza kuba yabasha kuba yavuga. Mu by'ukuri birababaje kandi biteye agahinda kumva umubyeyi wari ugeze igihe cyo kuba yabyara, hanyuma akaba yakorerwa iyicwarubozo rimeze gutya. Mu by'ukuri gusa ntibarabasha kuba bamenya ese ninde waba wabikoze cyangwa se byatewe n'iki, ariko amakuru ari kuvugwa ni uko barimo barabaperereza ngo bamenye ese ni bande, ese byatewe n'iki kugira babikore. Gusa mu by'ukuri pe birababaje kandi mu bigaragara uru rupfu rw'uyu mubyeyi barapanzwe, kuko ntabwo byumvikana ko abantu bamwishe mbere yo kumusambanya banje no kuba bakora ubwirinzi bwo kwambara agakingirizo kugira ngo batandura. Bamwe mu bagiye babyumva ndetse n'ababonye uwo mubyeyi bagira bati uru ni urupfu rwateguwe kandi ababikoze ni abantu basanzwe bamuzi, dore ko batanga n'urugero bagira bati ntabwo baba batamuzi ngo bahasangwe prudence cyangwa se ubwirinzi kugira ngo umwe uwabikoze atabasha kuba yakandura. Ati ubu ni ubugome bukabije kandi ni ubugome bwateguwe. Rero bamwe mu baturage bagiye bagira bati bagerageze babashake kandi ababikoze nabo bahanwe by'intangarugero, ababikoze nabo bakwiye kuba bahanwa bitari kubababarira, kuko igikorwa bakoze ni igikorwa kibi kandi ni igikorwa kigayitse. Rero gusa birababaje mu by'ukuri kandi biteye agahinda, ni ukuri birababaje, ni ukuri uyu mubyeyi mu by'ukuri abamugambaniye biragaragaza ko bari babifite muri gahunda kandi ari ibintu bateguye, ari igikorwa bateguye kugira ngo babashe kuba bagikora. Ubuyobozi bwakomeje bugira buti tugiye gukora iperereza turebe ese ni bande, ese uyu muntu waba wakoze ubwicanyi bumeze gutya ninde. Nyuma yo kumufata rero araza kuba yahanwa kandi ahanwe by'amategeko, ahanwe neza, apana kuba bamujenjekera, kuko igikorwa yakoze ni igikorwa kigayitse kandi ni igikorwa giteye agahinda, ni igikorwa giteye ubwoba, ni igikorwa kigayitse cyane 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 cyane, kigayitse cyane rwose. Birababaje kuri uyu mubyeyi rero wamaze kuba yakitaba Imana, hanyuma akitaba Imana kandi yaranatwite inda nkuru. Wakoze gukomeza kudukurikira, ibuka ukore subscribe ku muntu utarayikoze, ngaho ma comment mu bitekerezo byo kwifuza ko nazajya nkugezaho ibiganiro umunsi ku munsi, kandi inkunga zanyu muduha, ibitekerezo byanyu nibyo bituma dukomeza dukora umunsi ku